numva abantu benshi bavuga ibintu byinshi ariko ngubu byashobora kuza iyo numva haba umunyarwanda n'umwe icyo nshaka umunyarwanda hari hose ku isi asobanukirwa akavuga ati rugarirwa agasabo magarara. Greetings brothers and sisters wherever you are in the world. Amahoro bavandimwe aho muri hose muri iyi si. Nitwa Jabondi, ndi umunyarwanda mbarizwa mu Busuwisi naho ndi umuhanzi. Uyu munsi rero nkaba nifuje kuganira namwe mu bintu bitajyanye n'ubuhanzi ahubwo bijyanye n'ururimi rw'ikinyarwanda kubera ko ururimi n'umuco birajyana kuko ariko umuntu w'umuhanzi ni ngombwa. Aha rero ndagira ngo turebere hamwe amagambo amwe n'amwe akoreshwa mu kinyarwanda ariko tutazi neza niba ari ikinyarwanda se cyangwa niba akomoka mu mahanga. Ni ukuvuga ko ayo magambo akoreshwa mu mahanga nabo bakagombye gushakisha niba ayo magambo akorwa avugwa akomoka iwabo kubera ko cyane cyane mu bihugu byacu twagiye dukolonizwa, twagiye tugendererwa n'abanyamahanga ku mpamvu nyinshi tutari tuzi neza batwigisha imico yabo. Hari igihe bagendaga bazana n'indimi tukazivanga n'izacu ntidusobanukirwe, imyaka imaze kuba myinshi. Ubu rero u Rwanda ni igihugu gihuriweho n'indimi nyinshi: Icyongereza, Igiswahili, Ikinyarwanda nyine tuvuga Igifaransa, yewe n'Ikidage. Uri u Rwanda rukundwa n'Abadage. Amagambo menshi nzi nk'abantu bivuga ba shuni bavuga keza. Hari abantu benshi hari n'Abarabu badukora. Amagambo n'akomoka ku Cyarabu, mfite n'amahirwe y'uko nize n'Icyarabu gatoya ibintu nasobanukiwe. Ubu rero nagira ngo tuganire ku ijambo cyane cyane umukurambere yigeze kuvuga. Iryo jambo ni ijambo ndagira ngo urubyiruko ntabwo si n'urubyiruko gusa n'abantu bakuze ngira ngo ntabwo babizi neza. Ni ukuvuga ndagira ngo rero tubigarukeho muri aka kanya. Big Bang wagira si ibyo bya Big Bang uri ari umukurambere wavuze ijambo rikomeye cyane agira rya avuga ati u Rwanda si igihugu ni igitekerezo. U Rwanda si igihugu ni igitekerezo. Iryo jambo ryaravuzwe, umukurambere yararivuzwe. Nagira ngo abantu bazi ibintu by'amateka bazatubwire uwo ari we tugendemo ndaraba yibeshya kuko nanjye nzi ko mu Rwanda hari abantu bafite ubwanwa bw'umweru nk'abanyamo n'abandi b'ubwo nta n'ubwanwa bagira ariko barahari badafite ubwanwa ariko bandusha. Hari n'abahari bafite imisatsi yirabura cyane ariko banduta ubukuru nanone cyane. Ubu rero ngewe nanjye ndi mu bakuze hariya mu Rwanda ndagira ngo hari utuntu nzi ushobora kubagezaho. U Rwanda si igihugu ni igitekerezo. Mu minsi iri imbere mu minsi ishize mperutse gutangaza ibintu kuri urubuga rwa Facebook. Aho nagerageza gusobanura ngira ngo ntere amatsiko abashakashatsi mu by'umuco n'indimi bari iwacu. Ngira ngo ndavuga ni hari amagambo menshi nsanga mu Cyongereza, nsanga mu Kinyarwanda ariko ukabona afitanye isano n'Icyongereza, kandi ayo magambo akaba yarakoreshwaga nibwira ko n'abazungu batari baza mu Rwanda. Avuga se ayo magambo kubera iki yahura? Niba ari ukwibeshya, niba ari ukuri, ubwo ngubwo abantu biga iby'indimi iwacu abashakashatsi teachers abarimu muri za mu mashuri makuru, abanyeshuri mu mashuri makuru, mbese gukora ubushakashatsi ku rurimi rw'ikinyarwanda
gukora urwo rutonde rw'amagambo amwe n'amwe, umuvandimwe yarantelefone yarambwira ati nyamuneka ibi bintu urimo kuvuga arimo ukuri, ariko kuba uri umurasita ntabwo bazabiha agaciro, nta n'umwe uzabyumva. Naramushubije ni humura, rasamani ibyo avuze biba bifite abo bigenewe. Ushobora kujya ukavuga ikintu kikundwa n'abantu miliyoni, muri miliyoni hakabamo umuntu akavuga ati icyo kintu ni kizima, akagiha agaciro. Urumva rero ntabwo byanciye intege, ahubwo byatumye ngerageza no kujya kure. Ubwo rero tugarutse kuri iriya jambo umunyarwanda umukurambere yavuze ati u Rwanda si igihugu ni igitekerezo, ndagira ngo washaka kubishyira mu cyongereza cyiza gitomoye, yagira ati Rwanda is not a land, it is a mind. Mind. Uhereye iryo jambo land, mind, ushobora kujya kujya kure ukumva ukaba wanagutse land igihugu, mind igitekerezo. Rwanda is not a land, is a mind. Iyo rero urebye ririya jambo mind, kuko nyine ari igitekerezo, iyo gisohotse mind, iyo ibyo umuntu yatekerezaga iyo abivuze cyangwa akabyandika mbese bikamuvamo, icyo gihe nta mupaka biba bifite. Hahandi umunyarwanda yavugiye ati akarenza umunwa karushaho amagara, nta mupaka, mbese ni umuyaga. Umuyaga rero ntabwo nzi ngo utangirira ngo ukagarukira ahangaha, umuyaga ni umuyaga nyine, igitekerezo rero ni umuyaga. Iyo rero ugiye tekereje cyane umuyaga na mind, igitekerezo, wavuga uti si ibyo bintu bihuriye igitekerezo n'umuyaga n'ibiki byose, uyu murasi tumenya noneho byararangiye. Ariko umuntu uzi gufotora ashobora gusobanukirwa. Hari ahantu bita ngo muri chambre noire, iyo ufotora buriya kariya kantu bita ngo ni negatifu nyine, negative. Ni ukuvuga ngo iyo ufotora ikintu kijya ukibona gicuramye kugira ngo kizongere kugaragara neza mu ifoto gihagaze gicuramye. Iyo ufashe ririya jambo mind wenda ukarishyiraho indorerwamo kuri ubu buryo, ku buryo ubona inyuguti zicuramye, usanga icyari mind kiba wind. Ni ukuvuga icyari igitekerezo kiba umuyaga. Ni ukuvuga ngo mind, wind. Icyo rero niba kuri iryo jambo tubyumvikanyeho ku bazi kwandika icyongereza, iryo sano rya wind icyongereza na mind icyongereza, tugereje kubihuzana igitekerezo mind n'umuyaga wind. Ni ukuvuga ngo umuntu ashobora yavuga ati u Rwanda urahuha rugira iherezo, u Rwanda
kubera iki? Kubera ko ari mind. Kubera iki mind ni umuyaga nyine. Umuyaga rero ndagira ngo ibyo ngibyo tubyumvikanyeho. Ese mind niba u Rwanda ari mind, iri jambo mind nta handi hantu ushobora gusanga kimwe. Mind niba ari umuyaga, reka tuvuge igifaransa, reka tubwire nk'umunyakanada uvuga ururimi cyangwa ushaje cyangwa urwaye cyangwa se uvuga nk'uvugira mu mazuru, kuko abanyakanada iyo bavuga basa n'abavugira mu mazuru. ubu mubwire ngo uvuga ijambo monde. Monde uvuga isi. nibwira ko najya kuvuga azavuga mom. Kuko abanyakanada nuko bavuga basa n'abavugira mu mazuru. No kuba rero bari hagati y'igifaransa n'icyongereza bituma babivangavanga, ariko twe turasanga monde ni igifaransa na mind menya bifitanye isano. urebye imvugo monde bivuga isi mu kinyarwanda bisanzwe ifite ibisobanuro byinshi. hari isi ivuga ngo hasi, isi hasi, tuzana si. hari ku isi no ku ijuru. isi ku ijuru urumva ko ibiri hasi y'ijuru byose biri ku isi nyine, niko umunyarwanda byumva. ariko hari n'amasi, isi nyinshi cyane. tubisanga mu rundi mu cyongereza nanone cyangwa mu gifaransa galaxy. hari amasi menshi. galaxy ni hahandi inyenyeri zigira nk'akarere mu kirere, akaba akarere inyenyeri zinyuze cyangwa imibumbe ikicikamo akitwa galaxy. hakaba n'akandi karere nanone izindi nyenyeri ziba zirimo galaxy za galaxy nyinshi. izo galaxy nyinshi, izo si nyinshi zizakora ikintu kimwe nanone cyo bita isi nini, ibintu byose bihuriyemo, n'ibiri mu kirere n'ibiri ku isi n'ibiri, dore ko twese kugira ngo tuba no mu kirere, space, tuba mu kirere twese turi mu kirere. iyo si rero nini cyane bayita universe cyangwa univers mu gifaransa. isi ni ukuvuga rero ngo u Rwanda si igihugu, ni igitekerezo. u Rwanda si igihugu, ni isi, mind, monde. kubera ko iyi mind akantu tuvuza akariko kose, akantu kose buri kantu gafite umwanya muri iyi si, gafite n'icyo kongereza ku isi, nk'uko gafite icyo gashobora kugabanya ku isi. buri muntu uwo ari we wese, buri kantu akariko kose gafitemo umwanya. ahangaha ndirinda kujya kure cyane kubera ko ntaba umuhanga muri ibyo ngibyo, nta nubwo ndi n'umuhanuzi. ntabwo natembereye mu kirere, ibyo mvuga ni ibintu kubera ko mfite nyine mind. umugabo nagira ngo musuhuze cyane witwa Gatera, Intare Gatera, One Love. twakoze ikiganiro cy'abarasta
Gatera agira ati arivugira ati reka buryo buri muntu agenda n'isiye ku mutwe. Abantu baravuze ngo ni ibyo barasta ntibatekereje umuntu agendana isiye ku mutwe, agendana mind ye. Utabyemera ukagendera kuri mind z'abandi, ugendera kuri mind z'abandi yaba ashobora sinzashobora kugera. Imana imbabarire cyane. Ugendera kuri mind z'abandi uvuga ko iye aba yayisumbuye, isi ye aba yayisumbuye, isi iri ku mutwe. Biga Brian Gatera. Ubu rero ngarutse inyuma gatoya, umukurambere ibyo yatubwiye ati u Rwanda si igihugu ni igitekerezo. Tugomba kujamo u Rwanda, izina u Rwanda. Njya numva benshi bavuga ibintu byinshi ku ijambo ngo u Rwanda ngo rukomoka ngo ku nshinga kwanda. Kwanda bivuga kwaguka. Kwanda ni ukwaguka. Ariko hari mu Cyongereza ni nko kumanuka hejuru y'indege. Indege iraguye hejuru y'indege. Ushobora kubivuga gutya. Ntabwo nzi Icyongereza cyinshi igihe nta nubwo njye nize. Icyaha cyane nagiye ntoragura ariko mbikoresha neza. None ubwo u Rwanda ntabwo kwaguka gusa. Kurandaranda. Landing. Tuvuge ngo uruyuzi ruraranda. Ni ukuvuga uruyuzi ruba rwarameze hano, ejo rukabageza hano rukaranda rugakwirakwira ahantu henshi cyane. Njya kuvuga kwaguka. Kwaguka byo bigira aho bihagarariye, niho bitandukaniye n'u Rwanda si igitekerezo. U Rwanda si igihugu ni igitekerezo. Kwanda no kuranda biratandukanye. U Rwanda rero ni ukuvuga ngo ukurikije ibyo uwo mukurambere yatubwiye ruri hose. Kuva rwaba u Rwanda ruri hose. Ahubwo twebwe abanyarwanda nuko dutinda kubyemera cyangwa se kubera ko tutanabyumva. Hari umugabo umuvandimwe w'umunyapolitiki ndagira ngo ari muri Rwanda Day mu Budage ahari, yagize ati aravuga ati aho naho muri niba u Rwanda rufite intara 5, diaspora ni ya 6. Naratekereje uretse ko n'ubundi najyaga mbivuga, iyo ntekereje u Rwanda nkareba aho abanyarwanda tugeze ubu ngubu turi mu isi yose, nkibuka n'ibyanditse mu bitabo ngo mugende mukwire isi yose, uretse ko tutajya twemera aho turiho inshuro nyinshi. Turi abanyarwanda gusa nta kindi, ariko dushobora no kurengaho tukaba abantu. Turi abantu dushobora no kurengaho tukaba twarazwe isi nawe wenda nta n'uwanamenya. Reka two kwikuza kari agaciyemo, ariko abasoma Bibiliya ubwo ngubwo barumva icyo nshaka kuvuga. Ijambo ryabwiwe Aburahamu, uretse ko tutajya twemera ko tutari n'abuzukuru ba Aburahamu, benshi ntibabyemera, ngenda byemera. Iyo ndi umurasta ndi umwuzukuru wa Aburahamu, isi ni yawe. Gende mukwire isi yose.
so ni ukuvuga ngo niba u Rwanda rufite intara eshanu, diaspora ni iya gatandatu, kandi diaspora iri hose ku isi hose, ubu umunyarwanda ari ku isi hose. Ariko ibyo ngibyo ntabwo ari byo biri butume twirata cyangwa niba ari cyane nirata ngo wewe ngo ndi umunyarwanda ngo ndi ku isi yose. Ariko nk'iyo mbonye ava i Rwanda akajya gusura abanyarwanda bari mu mahanga ku isi yose, kandi akakirwa nk'umunyarwanda, nk'umukuru w'igihugu. Tujya kuvuga Rwanda Day, yakirwa nk'umukuru w'igihugu n'abanyarwanda, agataramirwa n'abanyarwanda, akakirwa n'abanyarwanda. Mbese aho hantu aba ari habaye mu Rwanda ako kanya. Ni ukuvuga rero ko umukurambere ntabwo yibeshye. U Rwanda si igihugu, ni igitekerezo. Kandi ndagira ngo twagiye tubona ko n'ubukungu bw'igihugu ntabwo buturuka ku mutungo cyane, umutungo kamere n'ibindi. Nigeze gushushanya, hari inzu nigeze kuba amashize imyaka 12, nigeze gushushanyamo ibintu byinshi cyane. Icyo gihe nabona mu Rwanda rumeze nk'umuzizi, nk'uko wafata akabuye ukakanaga mu mazi, ikiyaga, ntukabona imizizi imera gutya itazagira kuko nabona mu Rwanda aho ndabera Rastafari. Ni ukuvuga ngo kuri jyewe si ukwitera cyane, no kuvuga ngo kwitera amaje cy'u Rwanda ni igihugu gikomeye. Umunyarwanda wari umunyarwanda, umuntu ashobora kugira cya ibyo mvuga akabisuzugura, akamubwira ngo akabipinga, mbese buriya ibyo avuga nta ntawe mpatira ngo abyemere. Ariko icyo ushaka umunyarwanda aho ari hose ku isi asobanukirwa akavuga ati ese uwo mugani u Rwanda si igihugu, ni igitekerezo, ni njye babibwiraga. Namara kumva ko we babibwiraga nk'umunyarwanda, ahera aho ngaho amenye ko aho ari iwabo. Ariko kandi haba iwabo hari no ku isoko. Urugero iyo uzi n'ubwo rurandaranda rukagenda amadegede hirya no hino, cyangwa se ibicuma, ibisabo hirya no hino, ni naho bashyira ifumbire. Niba wubaha abakurambere, n'amahirwe n'igihugu ryashobora kuza iyo numva haba umunyarwanda n'umwe yibagirwa, akaba yashaka kwisenyera u Rwanda kandi ari